Numvise ko ari icyaha cy'ubusambanyi bazize. Yaba yazize, ubwo ngubwo ngo yaje kuryamana n'umudamu, ubwo ngubwo abantu babatesheje rero aza kujya mu rugo hariya iwe. Ahageze rero, ubukeye mu gitondo nibwo abyutse asezera ku bantu ngo araza ariyahura, niyo makuru numvise. Amakuru y'urupfu rwa Mamina Marcel ngo wari usanzwe ahagarariye kompasiyo cyangwa se umushinga ufasha abana muri kano kagari ka Nkusi mu murenge wa Jari, yamenyekanye mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu, aho yasanzwe mu murima w'umuturage yafashe umwanzuro wo kwimanika mu giti cya voka. Bamwe mu baturage baganiriye na BTN TV ubwo twahageraga bashimangira ko ngo icyaba cyatumye afata uyu mwanzuro wo kwikura kuri iyi si ya rurema ngaruka aherutse gufatirwa mu ishyamba harimo gusambana n'undi mugore w'undi mugabo, ngo ibi byamenyekana akanga igisebo bagakeka ko aricyo cyaba cyatumye yiyambura ubuzima. Twumvishe ko uyu mugabo icyatumye yiyahura ngo yasambanye n'umugore mu ishyamba, umwana w'umuhungu akabafata, none ngo yabafata noneho akamwemerera kumuha ibihumbi 50 akamuha telefone ebyiri ze yari yataye aho ngaho. Rero ubanza icyatumye yiyahura ari uko yanze igisebo cy'abantu ko bamuvuga nabi cyangwa se bagira ikintu n'ukundi, nuko nyine nabyumvishije. Yari muntu ki? Yari umuntu yayoboraga kompasiyo, yari perezida wa kompasiyo, yari umuvugabutumwa mwe mu rusengero rwa ADPR, sa ADPR na ADPR. Metodiste. Niho yasengaga, urumva rero yanze guseba nk'umuntu nyine w'umuntu ukomeye nk'uwo abaturage bose bizeraga. Yanze guseba muri we avateka mbirangize niyahuye. Umugore basambanaga muramuzi? Umugore ntago tumuzi kuko n'umuntu wababonye mu iryo shyamba ni umuntu umwe, ni umuntu umwe gusa wababonye. Urumva rero ntago n'uwo muhungu wabafashe izo telefone nawe ntago yamenye, ntago wamumenye. Oya, ni icyemezo kidakwiye kabisa. Nk'umuntu ukomeye nk'uwo ntago akwiye gufata icyemezo nk'iki. Nibyumva nyine nkaza numva n'abandi bantu benshi babivuga, nkabaza ati se ibyagenze bite? Arambwira ati nimugora yari muri biro ari gukora akazi ngo aha akazi n'undi muntu amuhaye akazi, aramubwira ati wese atatu uzaze kunyishyuza uyu munsi. Uyu munsi nyine noneho umuntu ngo aje kureba igikoresho ngo aje asanga ngo umuntu yimanitse. Nibyo bintu nafashe kumenya cyatumye yiyahura. Ngo numvise ngo nyine nibyo numvise yajya ntabwo mpihagazeho neza, ntabwo mbizi neza. Numvise ngo yari yarasambanye n'undi mugore gutya ngo mu ishyamba hepfo yiya gutya. Mpamire icyo muziho, yari umugabo w'intwari, yari umugabo ujya inama, yababaje abantu bose. Yiyahuye ari byo bitumye yiyahura, ariko se ibyo ko mbona ntabwo ibyo byagatumye yiyahura. Njye uko nabyumvishe numvishe ko ari icyaha cy'ubusambanyi bazize. Yaba yazize, ubwo ngubwo ngo yaje kuryamana n'umudamu, ubwo ngubwo abantu babatesheje rero aza kujya mu rugo hariya iwe. Ahageze rero, ubukeye mu gitondo nibwo abyutse asezera ku bantu ngo araza ariyahura, niyo makuru numvishe. Ubwo basambanaga basambaniraga he? Bwo byabaye ryari? Ayo makuru sinabashije kuyafata neza, ariko numvishe ngo byabereye ruguri ngiyi mu gihuru. Ruguri iyi? Yego. Ubona bikwiye ko umuntu ashobora kugwa muri icyo cyaha cy'ubusambanyi agakurikizaho kwiyambura ubuzima agata umuryango? Ibyo birakwiye? Ntabwo bikwiye rwose, n'Imana irabyanga. Yego. Amira yari muntu ki? Yari umuntu uhagarariye abana muri kompasiyo, nuko nyine niwo murimo wakoraga. Niko nari mbizi. Urupfu rwe urwakiriye gute? Urupfu rw'ukuntu rwakiriye, nubwo yabuze ubuzima bwe, ariko n'ubundi kwiyahura ntago byari ngombwa. Yanze uruhugo n'ikigero aragezemo n'uburyo abantu bamubonaga, ahitamo kwiyambura ubuzima bwe. Twari mu kazi dukora, bavugaga yuko hashije icyumweru n'iminsi nk'ibiri. Ibyo rero bavuga nkanjye ubwanjye kuko ntabihagazeho simbizi, ariko niyo makuru arimo avugwa n'abaturage hirya no hino. Ateye yuko icyaha cy'ubusambanyi cyabayeho ngo aricyo nkomoko yo kuba yaba yiyahuye akabura ubuzima bwe. Ubona bikwiye ko wafata uwo mwanzuro wo kwiyahura kubera kwanga guseba? Ubundi bwo iki gituma yumvaga ko ataseba ni iki? Yari muntu ki?
ubundi yari umuntu wabanaga neza n'abantu ku buryo nta n'ikibazo kindi twari tumuziho nibyo byose bavuga nta wari ubimuziho ntago byari bikwiye kuko umuti ntago ari uwo kwiyambura ubuzima ubwo basambanye mwari mumenye amazina bavuga ko yitwa Ngabire ariko njye ntago namubonye ubwo Ngabire afisanzwe afite undi mugabo afite umugabo arubatse ubwo ntago biri mu mugire ingaruka akaba yanasenya kuko bibaye akabarore ubwo igisubizo kirava hagati ye n'umugabo we bashakanye ntago ubwawe wafata umwanzuro wo kwiyahura nyuma y'uko uguye mu cyaha cy'ubusambanye nta cyaha na kimwe cyantera kwiyahura ndi ku isi uvuze ngo umuyafashe umugambi ugayitse uragayitse ntago bubashywe umwe mu bo mu muryango wa nyakwigendera waganiriye na akadusaba ko amashusho yatashyirwa ahagaragara ashimangira ko nyakwigendera yasize yanditse urwandiko rurerure asezera ku mugore we aho runo rwandiko BTN TV tunarufitiye kopi bamufashe mu ishyamba arimo asambanya umugore w'abandi nuko bivamo nyine ko yiyambura ubuzima mu ibaruwa ndendere yasize yanditse mu muryango yasabye umugore imbabazi avuga ngo azica z'abana abaganiriza ibyabaye basaba imbabazi amurangiraho umutungo uherereye amurangira abantu b'inshutiza z'abana agashyiraho na nimero za telefone bigaragara ko ari ibintu yari yateguye kwiyahura kandi bigaragara ko ari ikintu atashoboraga kubana nacyo ntekereza ko ari ubwo busambanyi buriya ni ikimwaro nk'umuntu wari umupo ukora mu bintu bya metodiste mu itorero bya compassion warushinzwe uburezi ntekereza ko ari nko kwibaza uburere ntanga mu bana nzabutanga gute nyuma y'iki gisebo kigaragara nyuma yo gukora ubwo busambanyi nge nuko mbyumva yarashinzwe uburezi hehe yakoraga mu mushinga wa compassion international ishami rya metodiste hano bahitwanza Remera Mbogo noneho yarashinzwemo ibintu bijyanye n'uburezi muri uwo mushinga naho ngaho rero urumva ntabwo watanga icyo udafite ntekereza ko ari icyo kimwarugo cyatumye yambura ubuzima ibaruwa wayibonye ibaruwa nayibonye ibigize ibarwa ni yatangiye avuga ngo gusezera impamvu gusezera umwirondoro we hejuru asubira impamvu gusezera umudamu wanjye nkunda nkwandikiye ibaruwa nkubwira ko hari inzira misemo yego avuga ko habaho inzira nyinshi ariko ahisemo iyo nzira kuko abari abo niyo imuboneye ndetse yanahise ko ari inzira y'ububwa niko yavuze munsi mu ibaruwa arangije ngo avuga ibijyanye n'abantu azaha umurima yavuga ko umudamu asaba umudamu ngo azamuhere mushiki w'umurima avuga ngo azahebe babyarabe ku mutungo amurangiraho inka ze ziri amasambu yari yavugaga inka ziragijano hatandukanye akavuga amasambu ari hejuru za Kanyinya n'ahandi akavuga ko nyuma zicaza abantu akagenda ashyiraho nimero z'abantu bafite icyo bamumariye mu buzima azagenda yaka amafaranga avuga ko afite ideni ry'ibihumbi 70 hari yavuze afite 50 hari n'undi yavuze sako ya hirya sako ntari kwibuka neza ariko ndumva ari sako ya Kibubungo afite ideni ry'ibihumbi 900 amugira n'inama y'ukuntu yazaryishyura avuga ko ashaka kugurisha umurima akaryishyura niba ruwirimo ibintu byinshi ariko ubona yasize nyina avuze byose yahaye umugore yabaye nk'ukora handover ku mugore y'ibintu byose naho azabikura nuko nabibonye mu ibaruwa akoze cyane akoze namwe uvuze ngo yiyahuye ntabagizi bana ibamwe oya arabivuga neza cyane ko ariyo nzira ahisemo yo kwiyambura ubuzima mu ibaruwa bivugamo yiyahuye naba umuntu w'umugizi wa nabi waba wamwiyahuye urebye ibaruwa nicyo tubona ko yiyahuye n'ibintu yateguye ntago mufite impungenge z'uko uyu mugore yaryamanye nawe mu ishyamba bishobora guteza ikibazo mu muryango we nawe ari umugore wubatse ne yamuvuza amazina mwiri yibarwa uwo mugore baryamanye nta hantu na hamwe bagaragaza agaragaza ko uwo mugore baryamanye agenda bikikira avuga ngo ni igikorwa urabizi uri umuntu mukuru misemi yinzira nta hantu na hamwe agaragaza uwo mugore baryamanye ariko amakuru avugwa nyine n'abaturage ko yafatiwe mu ishyamba ntekereza ko byazaba ikibazo ku mugore w'uwo mugabo bari kumwe muri iryo shyamba umugabo ahita ashobora guhita avuguta n'ikimenyimenyi dore uwo mwaryamanye
ariyahuye bikaba ikibazo kuri uwo muryango. Ariko ntekereza ko inzego z'ibanze ziri maso zizagira icyo zikora kugira ngo bitabyara andi makimbirane muri uwo muryango. Na makuru bishimangirwa na Ndanga Patrice umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge twasanze yatabaye. Urupfu rw'impamira twarumenye mu gitondo mu rukerera nibwo umuyobozi w'umudugudu hano yaduhamagaye atubwira ko hari umuntu wimanitse mu giti. Turahagera tuje dusangana impamira Marcel ubundi yarasanzwe ayobora umushinga wa compensation hano ku itorero ry'abametodiste hano muri aka kagari ka Nkunzi. Bamwe mu baturage baravuga ko ngo impamvu yo gufata uyu mwanzuro bavuga ko ngo yaba yiyahuye ngahanini ari uko yaba arafashwe ari gusambana n'umugore w'undi mugabo mu ishyamba. Aya makuru hari icyo mwamuyaziho cyangwa hari ikindi nk'ubuyobozi mwamwapereje ngo mumenye icyaba cyatumye afata uyu mugambi? Ayo makuru ni nawe nyumvanye kuko mpamira n'ejo twari turi kumwe ku kazi ke aho akora hariya hari imishinga dufitanye bajyaga baduterana inkunga gufasha abatishoboye. Iby'ubusambanyi rero bavuga ni ubwa mbere mbyumvise nawe mbyumvanye n'umugore we twari turi kumwe ntabyo azi n'abavandimwe be ntabyo bazi. Kuba bivugwa gutyo ntago birasigira igikomere abo mu muryango? Birumva nyine burya abaturage bavuga ibyo bishakiye iyo umuntu yakoze yagenje nka kuri akiyahura abantu bavuga ibyo bishakiye. Buriya niyo mpamvu inzego zageze hano baragenda bamupime bamenye icyo yazize. Naho ibyo ngibyo bavuga abaturage ejo hari n'ushobora kukubwira ati yari yasinze undi akakubwira ati yarwanye n'umugore kandi atari byo. So rero kugeza ubu ngubu umuryango we ari n'umugore we bavuga ko nta kibazo yari afite nta n'icyo bari bafitanye. Uburyo rero yafashe kiriya cyemezo cyo kwiyahura buriya bizamenyekana bivuye mu iperereza. Ubuyobozi bw'umurenge buvuga ko uyu muryango ushyirwa mu majwi ko uyu mugore yaryamanye n'uyu mugabo wiyambuye ubuzima. Ibi bitahabwa agaciro ngo kandi icyo bagiye gukora ari ukubaganiriza kugira ngo ibi bidashobora kuba byatera umwiryane mu muryango. Ibyo kuko nk'uko nabikubwiye abaturage bivugira ibyo bishakiye uwo muryango bavuga ndanawuzi nzi ko nta makimbirane yari arimo n'abaturanyi babanye neza. Iyo rero abaturage bivugira ibyo bishakiye kugeza ubu ngubu nta makimbirane ahari nta n'umwiryane uhari kandi naho yashaka kuvuka twabafasha dufatanyije n'umuryango bibaza ko nta kibazo kiri bubemo. Ubwo twakoraga iyi nkuru uyu murambo wari ukiri mu giti cya avoka inzego z'umutekano n'urwego rw'ubugenzacyaha aribo barimo gukora iperereza kugira ngo umurambo we wabasha guterwa umuti mu rwego rw'ubwirinzi bw'icyorezo cya COVID-19 ubundi ujyanywe ku bitaro bya Kacyiru hakorwa isuzumwa hamenyekane icyaba cyamukuye kuri iyi si ya Rurema nimba ari we waba wiyahuye cyangwa se ari abagizi ba nabi bamwambuye ubuzima. Ibyo bikazamenyekana mu bizava mu iperereza. BTN TV mu kagari ka Nkunzi mu murenge wa Jari mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valensi Papi.